Coach, mutakaje uyu mukino mwasaga nko mwakaniye, byarenze gute kugira ngo mudatware iki gikombe? Ngira ngo ni amahirwe tutari dufite, ngira ngo twabonye uburyo mu mukino hagati, uburyo bwo gutsinda igitego, tubona igitego baracyanze. Ngira ngo iyo kiriya gitego bakivalida, byari kuba ibindi bindi. Indahangarwa hahindutse iki? Turi kubona indahangarwa muri shampiyona bitandukanye niyo twari tuzi. Mwatsinze Rayon Sport muri shampiyona, n'ubu mwasanga nkaho mwayigoye. Hahindutse iki muri ekipe yanyu? Ngira ngo nta cyinshi cyahindutse, ni uguhindura imikorere, tugahindura uburyo aba bakobwa bitoza, ngira ngo tukabereka uko umupira, bakagira ibitekerezo by'umupira. Nicyo cyonyine twahinduye, tukazamura n'urwego rwabo rwa technique. Nta bakinnyi mwongeyemo se? Ngira ngo nta bakinnyi twigeze twongeramo muri retour. Mufite iyihe ntego rero muri shampiyona, tuvuye muri iki gikombe cy'utwe? Mufite iyihe ntego muri shampiyona y'uyu mwaka? Ngira ngo nk'uko shampiyona ni compétition, ukomeza ukina umukino ku mukino. Ngira ngo n'abakobwa mbabwira ko tugomba gukomeza dutsinda mpaka ku munsi wa nyuma, tukazareba icyo izindi kipe zizaba zakoze. Rwose natwe igikombe tugitwaye ntabwo byaba ari bibi. Igikombe cy'Amahoro nabo mufite amahirwe? Turafite amahirwe no mu gikombe cy'Amahoro, tugomba gukompeta. Nibura tugize igikombe dutwara, byaba ari byiza ku Ndahangarwa. Abakinnyi bahamagaye mu ikipe y'igihugu bawe, si ishema ku ikipe nk'Indahangarwa guhamagarwa abakinnyi barenze umwe muri ekipe? Ngira ngo abakinnyi bahamagaye koko ni byiza cyane kuri ekipe, cyane cyane ikipe yacu. Ariko ngewe ku bwanjye nabonye ko mu rutonde rw'agateganyo ni bakeya ukurikije aho ikipe iri n'uko ikina. Mbona ko umutoza w'ikipe y'igihugu agomba kongera akabisesengura neza, akagira abandi yongeramo. Twabonye basoza umukino, iminota 30 y'inyongera, tubona mwe mwinjiye mu kibuga muri guserebura, mwishimiye penalty, ariko abatoza b'ikipe ya Rayon Sport basubira kubwira umutoza ko agomba kongeraho iminota kugira ngo match ikomeze. Ubwo ntimwashakaga penalty ku bwanyu? Ngira ngo nibyo koko, umukino uko ugenda uprogresa, ugenda ureba uko umukino uzamuka. Ngira ngo Rayon Sport muri iriya minota yari turi hejuru, cyane cyane ko twari dufite n'umukinnyi uri hanze. Urumva ko ntabwo twari dufite amahirwe, umukinnyi yari yavunitse. Byari kuba byiza iyo usoreza hariya kuko twari tutuzuye. Gusimbuza umuzamu, uramusimbuza uzanamo umuzamu wundi. Uriya muzamu yaba ariwe wari wizeye kuri penaliti nubwo bitagenze neza? Ngira ngo izi session za penalite twarazikoze mu myitozo kenshi. Uriya muzamu yari hejuru, ngira ngo si n'ubwa mbere afashije iyi kipe ku mapenaliti. Byari ngombwa ko tumushyiramo, ariko nyine umunsi ntiwari uwacu. Coach Paul. Nta kundi, murakoze cyane.